Burya Imana ifite imbaraga. Killaman utarakozwaga gusenga, ubu ngubu niwe ugiye kuba yakwishakira pasiteri ndetse na aunty kugira ngo babashe kuba bamujyana gusenga, ibintu rwose atigeraga akozwa, ariko ubu ngubu birangiye agiye kuba yajya gusenga kugira ngo ibibazo arimo abashe kuba yasobanukirwa ngo ni ibiki, dore ko atibuka ibintu byose byamubayeho, atibuka ngo uriya mugore Teta bashakanye ryari, atanibuka ngo uriya Miki uri waje muri rwa rugo akaba yaramubwiye ko bari bafitanye ubukwe, ndetse bakaba banarasohoye na invitation, akamubwira ko iriya nzu atari niye, ari iya Miki, kandi akaba yaramweretse ibyangombwa by'iriya nzu ubwo umusaza wa Miki Patino yazaga abizanye. Killaman akibibona akubitwa n'inkuba, ubwo atasobanukirwaga ibintu byose birimo kumubaho. Ntiyibuka ngo iriya nzu yayigezemo ryari, ntiyibuka ngo na Miki bigeze gukundana ryari. Nibyo rero bihise bimutera kuba yajya kureba pasiteri ndetse na aunty kugira ngo bamusengere abe yabasha kwibuka ibyo bintu byose byamubayeho. Mubonye ko rwose akibageraho bahise bamuseka cyane, ariko we yatunguwe arababaza ati: "Murimo muranseka iki?" Baravuga ati: "Buriya turi guseka, ntabwo turimo kuguseka, ahubwo turishimye kubuje." Ubwo baririmbaga ngo azabazana, Yesu azabazana n'abari kure bose azabazana. Murabona ko ari ibintu byiza rwose. Ese Killaman bamusengera akaba yamenya ibintu byose byabaye, akaba yamenya ukuri, iriya myuka mibi imurimo ikabasha kuba yamuvamo? Ko tuzi ko se bikomeye kuba byamuvamo, ese murabona azaba yamenya ukuri bigenze bite? Rero ndabasaba mwebwe mutari mwakanda subscribe gukanda, kuba mwayikanda kugira ngo dukomeze kubana muri iki kiganiro gatanu kuri gatanu, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Murabyiboneye neza ko kandi pasiteri ndetse na aunty bagejeje Killaman kwa Nyambo, ariko Claudia mubonye ko ahise asakuza cyane. Murabyibuka icyo gihe pasiteri na aunty bagiye gusengera kwa Killaman, ubwo icyo gihe Killaman yari akirimo imyuka mibi irenze, Teta yahise amwoherereza ngo nagende abice bose, aribwo yakurikiye pasiteri na aunty akabageza iwabo, ubwo yari afite umushyo agahita ahura na Claudia akamushimuta, yagera ku irembo agahura na Devu akaba yarahise amumwaka. Mubonye ko Claudia rero akimubona ahise avuga ati: "Uyu mugabo ni dayimoni." Mubonye ko ubwoba rwose bwamwishe, ndetse ahise anatera bariya barumuna be nabo kugira ubwoba ubwo batekerezaga ko uyu mugabo yaba ari dayimoni. Ese muratekereza bizagenda bite? Killaman yaba agiye gutabarwa akava muri buriya buyobe, dore ko atazi ibijya mbere, aho atamenya n'ibintu byagiye bimubaho, aho mubona ko agiye kuba yasohorwa muri iriya nzu bitewe no kuba atari kwibuka ibintu byose byabaye, atibuka ko yigeze gukundanaho na Miki, ndetse bari barasohoye invitation benda kubana. Ese muratekereza bizagenda bite? Reka mbasabe kugira ngo mukande subscribe kugira ngo dukomeze kuganira kuri filime yacu, tugenda dusobanukirwa akantu ku kandi kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Ciao ciao.